Twebwe twize turi abanyeshuri batanu, batatu bararangije, ariko muri twebwe twese nta n'umwe ufite makazi. Arangiza kwiga kumva bya mbi yamenyereye, akumva ko n'ubundi leta izazikamusanga iwabo. Ibi mumaze kumva, harimo igifatwa nk'ikibazo, hakaba n'inyunganizi cyakabaye igisubizo kuri icyo kibazo. Tuyisenge Fidèle ni umusore w'imyaka 27 y'amavuko. Numwe mu basigajwe inyuma n'amateka batujwe mu mudugudu wa Bukamba mu kagari ka Ngondore umurenge wa Byumba wa karere ka Gicumbi. We na bagenzi be bavuga ko kuba hari umubare munini w'abasigajwe inyuma n'amateka batuye muri uyu mudugudu banze kwiga ngo biterwa hanini no kuba hari abagerageje kwiga bakarangiza ariko ntibabone akazi, bagasaba ko leta yaje batekerezaho. Mono mu mudugudu turiga ariko nubwo turangiza ariko twese usanga uri yurebye umwe akiga undi akagira ahantu agera ukabona wa wundi wize wateye intambwe ukabona nakina amaze n'abandi bagenda bahita bacika intege akavuga ati uriya aragerageje arize ariko nubwo yize nta kintu bimumariye. Uri kumva rero niba bimeze gutyo ari twebwe tugeze ku ishuri ryo hejuru bakabona natwe nta kintu bitumare bakabona turi kwigwana nabo twikorera na gucya n'abifumbire amabuye umucanga dutundana ibiti nabo bagereho bakavuga tubuse twebwe bwo turiga bituma ari iki gasanga na courage bafite. Icyo kibazo kitubangamiye kuko tugize ubwo bumenyi tukagira natwe icyo twimara tukagira icyo gukora n'ibindi byose twabyikorera. Hari abadufitemo barangije sogonderi yari amashuri 6 yisumbuye ariko ubu baricaye nibamayibobirwa batunda umucanga nk'abandi bose. Ubwo rero n'abana iyo babibonye gutyo hari bakundere kwivuga ngo ariko se ngo ko bari abo bize imbere kuko ndeba nabo bari kwirirwa mu mucanga nuko bagacika intege. Ariko nk'ubu ngubu dufite nka gisunika nariko hakavamo n'umuntu n'umwe nibura bakabona hari akantu leta imugeneye karajya kamwinjiriza buri kwezi, ndumva na wa wundi waba uri inyuma yakwiga afite imbaraga ati ngerageze ndebe ko nange nagera aho yageze. Tubatangiza ari benshi rwose nta mwana wasigaye mu rugo ariko mu mezi nkangahe utangiye kubona umwe yasigaye undi yasigaye undi yasigaye ku buryo umwaka w'amashuri gujya kurangira abana basigaye mari mbarwa. Turaza tukicara gutya gusa bose twaravuze batwicisha amatwi ntago baba batwumva. Ibikaduca intege nyine rezo ubwo waba ubona mugenzi wawe yirwa umwirwana mu micanga yararangije kwiga ukavuga ngo wabwira umwana ngo ajye kwiga akabyemera ntago yabyemera. Turasaba yuko nyine twaza tumara kurangiza kwiga tugahabwa akazi nk'abandi, badutekerezaho birakenewe cyane rwose. Iyo uganiriye nabo bakubwira ko ntawo bigeze kujya gukomanga bashaka akazi, ku bwabo baba bumva ko bararangije kwiga bihagije bityo leta igomba guhita ibashakira ibyo bakora. Njyewe narize ariko nyuma yo kwiga nta kintu byafashije. Hanyuma hari aho wagerageje gushaka akazi nk'uko abandi bashaka akazi? Akazi dore impamvu akazi ntago iyo nera nayo nagira nuko batureba natwe bakaza baduha imirimo. Mukandemezo Liliane ni umukozi ushinzwe isuku n'isukura mu muryango ushinzwe kwita ku buzima bw'abasigajwe inyuma n'amateka AEMPO, nawe avuga ko ngo kuba bacyumva byose bazabikorerwa ariyo mbogamizi ikomeye igihari, gusa ngo batangiye ubukangurambaga bwo kubashishikariza abarangije bakaba bajya gushaka akazi nk'uko abandi babigenza. Ni ukuvuga ngo icyo turi kubafasha ubu ngubu abarangije turi kubashishikariza nabo, urabona yuko gahunda ya leta hari sisiteme yo gushaka akazi mu buryo bw'ikoranabuhanga, nabo tubashishikariza kugira ngo nabo bake akazi binyuze mu ubwo buryo kugira ngo be kumva bo gucika intege, kuko akenshi usanga imbogamizi ahanini usanga bafite arangiza kwiga kumva bya mbi yamenyereye akumva ko n'ubundi leta izazikamusanga iwabo. Kuba hari abasigajwe inyuma n'amateka bumva ko ibintu byose leta yabibakorera nta ruhare babigizemo ni kimwe mu bikomeje gutuma aba batujwe mu mudugudu wa Bukamba mu kagari ka Ngondore umurenge wa Byumba wa karere ka Gicumbi bavuga ko babuze akazi, kandi kuko hatabuze ubushobozi ahubwo habuze guhaguruka ngo bajye kugashaka, mu gihe baba babigize ibyabo bagasaba ariko nabo bafite aho bahera bikaba byatuma iki kibazo kiba amateka bikorohereza leta ndetse bikanabafasha ubwabo mu mibereho myiza yabo ya buri munsi. Ineza Leontine, Energy Radio mu karere ka Gicumbi.